Ebere nose jye waricyuye ryari? Jye waricyuye ryari? Naherutse nijoro twagiye kuvumba. Nijoro twagiye kuvumba, jye waricyuye ryari? Ziba abana wabatumye. Abana. Babana. Icyo ngwangeragura nkwaga ugasinda ntibikubuzaga. Rebere. Ibyo bintu buri kwigira, ibyo bintu buri kwigira. Kanza ariko kanza. Kuno munsi neno do duteke ntacyo urarara hasi. Urarara hasi, urarara hasi. Nyakasha. Iki si ibiki? Rebere. None babana wabatumye he? Abana n'abatumye amapera, babana n'abatumye amapera. Siko batinze. Ejo bashaka. Singiki imana wazapfa ukirasa cyangwa bakacica ndaco kimari kimariye aho kumbereza inama uwirirwa wasinze. Aha rebe. Abo twicarane. Siko wicaye. Twicarane. Wicara wicara, ubwo nyine twese tubategerezanye ndiba yazana turayajya, ntumbwire ngo urayajya. Mbese urajya wenyine mwa? Ntajya njye nyine binari kurogota mu nda, ndi kumva bimeze ukuntu. Wenyine wenyine. Si wanzomye wambabariye nisomere. Kera ndagwa. Nubwo ndi kugutuka nawe urarenze, ndi imbere y'Imana njye ndi gukeka uburyo urakazana. Byadanje nyine. Byadanje nabikoze nyine. Oya ndago wakeka ko urakazana. Ntabwo nahurika si jyewe. Neno ufite uburyo ushugurikaga ukideparasa ngahita mbona urakazanye, nicyo ngukundiraga njye, nicyo ngukundiraga pe, nicyo ngukundiraga. Ni uguhiga mwana. Nubwo wapfuye Uguhiga, uruwacu. Ni uguhiga. Nubwo uri imbwa uruwacu. Hajya wabatumye Ryan? Wiwi. Wabatumye? Nabatumye kuzana amapera. Amapera. Baza. Birazana biratindaga nabyo. Ayo Ko wagera nibo si wagera nibo bari kuza. Nibo nyine. Twaje. Mwayazanye mwabicucu? Twaje ariko batwirukanzeho baradufata. Badufashe. Ngo nje ndibindeba ziba Oya, Jerebana. ziba amaso ziba. Je bamvunye n'urubavu re. Ntibashake babe barukuye. Batangiriye umupira. Ubwo si ni umupira. Ganza urwo Cya gicucu. Imipira. Dore uburyo bangira ipantaro. Uyu ndambaye- Ndanakamye muzanye. Ngo ndebe. Ndanakamye muzanye. Bazanye tubiri. Zana ndebe. Zana yose muyashire hasi. Bebere utangiye kunkubita. Isi papa yaduhaye. Utangiye kunkubita. Sono yadutumye. Ndakibazo, ndakibazo. Tuma mbyo abahungu bagukarage hariya bagukarage. He he, ndakibazo sha. Ubwo mushaka iyanyu leta, mushaka iyanyu leta ngwayijya sunyimye se nyina ujya uranyimye, babarire uranyimye ijya. Akira inzoga. Wayinywa se wakanywa nzozo wayinywa? Yamaze. Yamaze si ndakibazo sha kanzi. Uko mbugondo. Wamba Kunduka. wamba barukamba. Mwamwumve ndakunduka. Bireke sha. Banambare nanjye mbanambare. None mboro. Akira. Oya we njyewe icyo ngukundiraga ndareba ibyawe ura nezire aho utangago uratanga. Akana ko kwa Kayitare. Ni ba bana bo kwa Kanye. Jewe mvaze, mureke mbabwire. Oya, oya, uri kwiyubwira. None sindabwe kumuzamura ke ibyo byose dusange mwabimaze ngora kundi bamvunye urubavu. Nyumvire iki ngo nyumvire runo nago ngo ruraboga. Umva mwazanamo. Ibitoke turareka. Iyo mikino. Abantu kubajyana muri siyasa. Nonse umubyeyi wowe wo gutuma umwana kwiba amapera, uwo ni umubyeyi? Nese mwazanamo n'ababyariye. Ngore. Eh, eh. Gifate sha, gifate. Eh. Barasi barabo bakozi. Mubare kure. Bakoze iki? Bakoze. Nose nyine bakoze iki? Ndebe. Wakoze iki? Wibashe wicara, wakoze iki? Byose nakoze iki? Nakoze iki? Bikorana iri. Nakoze iki? Muceceke mwese. Nakoze iki? Ariko reka hasi. Nkubwire Kayitare, umva nkubwire Kayitare, Kayitare, muri wakwigishije abana bawe ikinyabupfura, barimo kuza bakangiriza, bakatwangiriza, urimo kubona. Ziba! Ziba! Nyamara weho Wowe watuze. weho Bimenyere. ikinyabupfura. Mumve kundi gahunda imeze, muri kumva? Nanjye mba kuri icyo gikoma. Ndo muranjika hano, njye naje niyemeje ibi ndabishoboka. Ibiki bigahonka. Ariko ndanuga ari abana bayibye, ndi kubona ari abantu bakuze. Ni papa ya. Mwamucecetse mbabwire. Mwamucecetse mbabwire. Akanabumva. Izo zabatumye Umva. bakangira mu biti by'amapera. Umva. Baranakuze. Uwa kandu. Unywagaho. Kano kararyoshe. Binari kunywa. Reka numve. Binari kunywa byangiriye amapera. Kanararyoshe. Bizicana. Ibyana. Izo mbwa ntizihaze. Nta binyabupfura, ariko Kayita. Izo mbwa ziraze. Umva Kayita, wazajya abana bawe ikinyabupfura, baba barimo kurwana utareba. Oya, bareka ba. Niki kiri aha kiri gutunda baba? Debe. Eh, eh, eh. Abako bari hano. Na umva. Abako bicaye hasi. Umva. Mwumve mbabwire. Yewe. Ndareba bapfukamishije. Mwumve mbabwire. Babaye iki? Rugunge. Babaye iki sha? Oya. Rugunge rwanje buretse. Oya. Aba babaye iki? Jya kunzanira biswi. Jya kunzanira biswi. Sangiza umusaza. Jya kunzanira biswi. Mwaje gukora iki hano mu rugo? Mwaje gukora iki mo hano mu rugo? Twaje kubasura. Umva. Ahubwo se hano habaye iki ko Bajyane kwa karyoshye? mudugudu. Akajyane kwa mudugudu. Ako sha, witwa nde sha? Mubajyane. Haguruka. Haguruka kwa mudugudu. Sisi papa. Ibisambo bifata ntabwo ari ikibazo. Hagararaho mama. Ibi byana biba biri. Yewe. Umva. Yewe. Yewe. Mwumve mbabwire. Ko mubajyanye. Barekure genda bijyane. Bareke. Bakoze iki? Mubareke babatware. Bareke. Batware. Batware, yaratunaniye. Batware. Papa dutu. Batware. Kayitare, Batware. abana bawe turabajyanye. Turabajyanye, reba. Batware, bananyimye. Bananyimye, bajyane banyimye. Eh. Babaye. Bareke Bareke ubundi kire iragabanyutse. Kire iragabanyutse. Ihorere. Ibiryo biragabanyutse. Ndabisangira jewe na papa. Bareke. Nabo bagende. Je na papa tujya turabisangira. Ubwenge. Je na papa ndari bijyanje nawe. Aya mapera. Aya mapera. Ariko nawe mfite igiti cy'amapera rero. Zibuje gutuzanira. Ahubwo reka nkubaze. Hari abantu babyibye. Reka nkubaze. Kuba ari aba wemeye ko batwara, nje ndi bandwara, ndago bizagenda kuri nanjye, bizagenda kuri uzandeka banjyane. Bareke babatware, ahubwo wowe nzakureka banakwice wewe. Genda nje.